Tubifurije umugoroba mwiza mwe bakunzi ba Radio Salusi mwe muwa mwahisemo gushyira kuri 97 ndetse n'101 n'ibice 9 FM kugira ngo mubashe kwiyumvira uburyohe bw'ikiganiro kiberi nk'uko bisanzwe buri wa kabiri isaha nk'iyingiyi mba naguteguriye icyegeranyo ku buzima n'umuziki bw'umuhanzi nyafurika wamamaye mu myaka yo hambere nge muba mubanye mba ndi Christophe Wizeye. Ukijyanye n'umuziki wo muri Afrika yo hambere, benshi bemeza ko uwari wiganje cyane wari uwo muri Afrika y'Amajyepfo. Uyu mugoroba turasubira mu gihugu cya Afrika y'Epfo, turebe ubuzima ndetse n'umuziki w'umuhanzi nyafurika y'Epfo wamamaye. Amazina ye nyakuri yiswe n'ababyeyi ni Brenda Nakuzola Fassi. Yavutse ku itariki 3/11 hari mu mwaka w'1964. Avukira mu gace kitwa Langa ho muri Cape Town, aha ni muri Afrika y'Epfo. Nuko aza gupfa ku itariki 9/5 mu mwaka w'2004, akaba yari afite imyaka 39 gusa. Uku gupfa kwe akiri muto bikaba byaratewe n'ikiyobyabwenge cyari cyaramusabitse cyo mu bwoko bwa cocaine. Brenda Fassi yatabarutse amaze kwandika amateka haba muri kiriya gihugu cye cy'amavuko cya Afrika y'Epfo kubwo umuziki we yakoraga mu njyana ya Afropop wabagawujemo ubutumwa wiganjemo amagambo yahashyaga ivangura ruhu rya apartheid muri kiriya gihugu. Undi mwihariko w'uno muziki wa Brenda Fassi ukaba warabaga ubyinitse kandi urimo amagambo meza yaryoheraga abawumva. Ibi byaje gutuma benshi bamwita umwamikazi w'injyana ya pop nyafurika. Dutangira n'ubuzima umuziki by'umuhanzi Brenda Fassi, reka duhere mu bwana bwe. Kuva avutse agakura akinjira muri muzika akamamara kugeza yitabye Imana mu mwaka w'2004 akiri muto cyane, dore ko yari afite imyaka 39 gusa. Nk'uko nabikubwiye haruguru, Brenda Fassi yavukiye mu gace ka Langa ho muri Cape Town muri Afrika y'Epfo. Hari ku itariki 3/11 mu mwaka w'1964. Afite imyaka 2 gusa y'amavuko, ise umubyara yahise yitaba Imana ahita asigarana n'abavandimwe be hamwe na mama we. Uyu mwana amaze kwigira hejuru ku myaka 10 y'amavuko, yatangiye kugaragaza ko akunda umuziki, asaba mama we kumwemerera akajya kwiga gucuranga piano cyangwa se synthesizer. Uyu mwana w'umukobwa wari ukiri muto yageze ku myaka 16 yaramenye gucuranga piano. Aha ni naho yahise abwira mama we ko agiye kuzajya acuranga akanaririmba, ariko ibingibi akabikorera abakerarugendo basuraga kariya gace bari batuyemo, maze akabasha kubona amafaranga yafasha umuryango we na mama we n'abavandimwe. Brenda Fassi kuri iriya myaka 16 yahise abwira mama we ko agiye kwerekeza mu gace ka Soweto ndetse ni Johannesburg, akaba ari hashakira amahirwe akazamura umwuga we wo kuririmba no gucuranga yari yaramaze kwinjiramo. Fassi akigera i Johannesburg yahise abona abakobwa baririmbiraga mu itsinda ryitwaga Joy Vocal Group, abasaba kwihuza nabo, maze nabo ntibazuyaza kuko babonaga aririmba neza. Ahari mu mwaka w'1981 akaba yari afite imyaka 17 gusa. Brenda Fassi nyuma yaho gato yari amaze kubona ubumenyi muri iriya tsinda rya Joy, akaba yarahise agirirwa icyizere aba umuyobozi w'itsinda ryitwaga Brenda and Dudes. Haciyemo imyaka 8 gusa uyu mukobwa yaje kurushinga n'umugabo witwaga Nihala Mbambo, gusa nyuma y'imyaka 2 bahise batandukana. Icyatumye batandukana n'uno mugabo ntago cyabashije kujya ahagaragara. Brenda Fassi ubwo yari asigaye wenyine, ubuzima bwe bwahise bujya mu kaga, ari nako kamukururiye gupfa igitaraganya akiri muto ku myaka 39. Mwakwibaza icyo yazize rero? Reka nze dukomeze, kiracyari ikiganiro kibera inka cya Radio Salusi. Brenda Fassi amaze gutandukana n'uriya mugabo we twavuze haruguru witwaga Nihala Mbambo, yatangiye kwiyahuza ibiyobyabwenge kuko ngo nibyo byamuhaga umutuzo. Ahanga ikiyobyabwenge yakundaga gufata cyari cyo mu bwoko bwa cocaine, kikaba cyaraje kumukurizamo gupfa. Uko byagenze, hari mu gitondo cyo ku itariki 26/4 mu mwaka w'2004, Brenda Fassi nibwo yarembeye mu rugo iwe mu gace kitwa Buchelech ho muri Gauteng.
agwa muri koma ahita ajyanwa mu bitaro by'ahitwa Suningly i Johannesburg. Ahangaha ibinyamakuru byinshi byahise bitangaza yuko ashobora kuba yahuye n'ikibazo cyo kudakora neza kw'imyanya y'ubuhumekero. Ariko nyuma gato ibindi binyamakuru byandikira hariya muri Afrika y'Epfo byatangaje yuko yaguye muri koma kubera indwara ya asima, abandi nabo ku zindi impande bashingiye ku myitwarire ye itari myiza bishobora kuba byari ibyuririzi by'indwara ya sida. Umuryango we bakomeje kugenda babihamya ndetse n'uwamushakiraga isoko ry'ibihangano bye witwaga Peter Sinman ibi yarabihakanye yivuye inyuma. Nk'uko bimwe mu bimenyetso bifatika byavuye kwa muganga ndetse n'ibyemezwaga n'ibitangazamakuru byamukurikiraniraga hafi nka The Post Mortem byemeje ko yari yasize kunywa ibiyobyabwenge ku buryo atari akibasha guhumeka, yewe n'ubwonko ntago bwari bugikora neza. Ubwo yagwaga muri koma akajyanwa mu bitaro bya hariya i Johannesburg, abaganga bakomeje kwita ku buzima bwe ariko biranga bibi by'ubusa, kuko ku itariki 9 z'ukwezi kwa gatanu mu mwaka w'2024 imashini zamufashaga guhumeka icyo gihe ubwo yari muri koma zarahagaze ashize mu mwuka. Bihita bitangazwa ku buryo budasubirwaho ko Brenda Fassie yitabye Imana. Ibi byababaje benshi mu bakurikiraniraga hafi umuziki we. Gusa nubwo yitabye Imana akiri muto azize kuzongwa n'ibiyobyabwenge, yapfuye yarafatwaga nk'igihangange muri Afrika y'Epfo. Dore ko binyuze mu ndirimbo ze yaririmbaga yari yarakoze, yaba izahashyaga ivangura ruhu rya apartheid muri kiriya gihugu ndetse na zimwe zagaragazaga umuco nyafurika, byatumye ashyirwa ku mwanya wa 17 mu bihangange 100 biyobowe na Nelson Mandela, byahinduye byinshi muri kiriya gihugu cye cy'amavuko cy'Afurika y'Epfo. Mu by'ukuri Brenda Fassie yakenyutse hari byinshi yagombaga kugeraho. Gusa nubwo bitakunze ku buzima bwe bukomeza, nasoza nkwibukije zimwe muri albumu ze zakunzwe kakahava zikanatuma bicyogere hirya no hino ku isi. Albumu duhereyeho niyo yise Memeza, akaba yarayikoze mu mwaka w'1997. Iyi albumu ikaba ari imwe muri albumu zaguzwe cyane mu mateka ya Afurika y'Epfo kuva muri ya myaka y'1997. Indi albumu ntakwibagirwa kukubwira ni albumu yise Amadors. Iyi albumu yayishyize hanze mu mwaka w'2000, hariho n'indirimbo yitiriye ino albumu yise Toba Amadors. Reka tuyumveho gato wumve. Iyo ndirimbo wumvaga yayitiriye albumu tumaze kubona haruguru, kuko ni imwe mu ndirimbo zamukundishije Abanyafurika y'Epfo, yari iri mu mwihariko wa Kinyafurika ndetse n'amagambo aryoheye amatwi. Indi albumu ntakwibagirwa kukubwira niyo yasohoye mu mwaka w'2001, akaba yarayise Me Nawe. Ati njyewe nawe nayo yari ikubiyemo indirimbo nyinshi kandi zuje urukundo. Muri albumu zatumye Brenda Fassie agira ibihe byiza, ntago nareka kukubwira indi yise Miekeleni hari mu mwaka w'2002. Uyu muhanzi yari abizi koko, si ukubeshya. Reka mbumvishe indirimbo ye yise Wewe, ifite umwihariko wa Kinyafurika pe, aho urabasha kumva akamo n'umudiho nyafurika. Reka tuzamuke nayo ho gatoya. Brenda Fassie yagiye akora indirimbo nyinshi zirakundwa cyane haba muri Yeah.
Fun, I'm over going to Punjab. The best one's running in Kulumo Gafan. What do I need? What time does it go to Kulumo Gafan?